Amahoro, God's people muherereye hirya no hino ku isi. Yego, mugumye mugubwe neza. Ubwoko bw'Imana muboneka Afrika, God's people muboneka Amerika, God's people muboneka mu Burayi, God's people muboneka Australia. Yego, hirya no hino ndabasuhuje amahoro y'Imana n'ubuntu bw'Imana bibane namwe. Ubasuhuza ni mugenzi wanyu God's people Anastazi Sibomana. N'ubundi turi muri cya kiganiro tumye amateka muyobokamana, ikiganiro kinyura kuri TV1 buri munsi. Dore ko ubwoko bw'Imana aho duhereye hirya no hino ku isi kubw Ubuntu bw'Imana muri Kristo YESU, kuko YESU Kristo ataraza mu isi, ubwoko bw'Imana cyangwa God's people babonekaga mu gihugu cya Israel gusa, ariko ubu tuboneka hirya no hino ku isi. Rero niho tugiye kurebera hamwe kuri uyu munsi, kuri tariki n'ubundi ya 12, turarebera hamwe impamvu ubwoko bw'Imana God's people buri gihe buri hantu kuri buri gikorwa duhoza umutima ku by'iwacu mu ijuru. Tugiye kureba iyo mpamvu, kubera iki ubundi buri gihe, buri saha, kuri buri munota, kuri buri kintu cyari cyo cyose, turaza kureba ku by'iwacu mu gihugu cyo mu ijuru, cyangwa ariho umutima wacu urajya ukubitaho. Yego, cyangwa ku kintu cyari cyo cyose, cyangwa ahantu hari hose twaba duherereye, tukaza gutekereza ku by'iwacu mu ijuru. Ni ukubera iki? Tugiye kureba iyo mpamvu nyirizina, tureba icyo Bibiliya ibikomozaho n'iki bivugaho. Dore ko we duhuriye kuri uyu murongo uri mushyashya, kora subscribe kugira ngo duhore dusangira ibyo twigira kuri uyu murongo, cyangwa turebera hamwe icyo dukwiriye gukora no kubahiriza ku minota dufite, ku minsi dufite, ku masaha make dufite kuri uyu mubumbe w'isi, kugira ngo tube twabasha kuba dukora icyo Imana ishaka nyirizina. Niho tugiye kurebera rero iyi mpamvu ubwoko bw'Imana buri gihe buri hantu kuri buri gikorwa turaza kuba duhoza umutima ku by'iwacu mu ijuru. Uko agatima gateye twibaza ku by'iwacu mu gihugu cyo mu ijuru, ni ukubera iki? Biraturuka he? Bikomoka hehe? Tugiye kureba iki iyo Bibiliya bivugaho, ntabwo tutarahagera n'ubundi na God's people nk'ubwoko bw'Imana. Intego yacu ni ukumenyekanisha ukuri kw'ijambo ry'Imana, by'umwihariko tumenyekanisha inzira yo kurijya mu bwami bw'Imana, mu bwami bw'iwacu, mu bwami bw'abakiranutsi, mu bwami bw'abizeye Yesu Kristo nk'umucunguzi wacu. Yego, tugiye kureba impamvu nyirizina Pawulo yayivuzeho ubwo yandikiraga urwandiko Abakolosayi ibice 3, umurongo wa mbere kugera kwa 2, ubwo yababwiraga ati, nuko rero nimba mwarazuranywe na Kristo, mujye mushaka ibiri hejuru aho Kristo ari yicaye iburyo bw'Imana. Mujye muhoza umutima ku biri hejuru, atari ku biri mu isi. Ngiki cyo Pawulo yabwiye Abakolosayi. Ego, bamwe mu bacu bo yabwiraga, bamwe mu bacu cyangwa bamwe mu bwoko bw'Imana, bamwe muri God's people, ababwira ati, nuko rero niba mwarazuranywe na Kristo Yesu. Nuko rero niba mwarazuranywe na Kristo, umuntu azuranwa na Kristo mu gihe yamwizeye, yizeye yuko yamucunguye ku bw'ibyaha bye. Iyo wizeye yuko Yesu Kristo ubwo yahanwaga, igihano yari arimo guhanirwa cyari icyawe, icyo gihe uba urimo kugana mu murongo wa nyawo kugira ngo uhinduke ubwoko bw'Imana cyangwa ubuzuranwe nawe, kuko icyo gihe ibya kera biba bishize, ukinjira mu bishya, ndetse ukaba ubaye icyaremwe gishya, uvutse ubwa kabiri. Niho rero turasanga Pawulo ubwo yavuga ngo ni ukuri nimba mwarazuranywe na Kristo, nimba mwarabaye ubwoko bw'Imana, nimba mwarabaye abakiranutsi, nimba mwarizeye Yesu Kristo, mujye mushaka ibiri hejuru aho Kristo ari. Ibi ni ibintu byikora ukimara kwizera Yesu Kristo, kuko icyo gihe utangira kuyoborwa n'umwuka w'Imana, icyo gihe utangira gukora iby'Imana nyirizina ishaka yuko ukora. Ngo mujye rero muhoza umutima ku byo mu ijuru cyangwa ku byo hejuru, atari ku biri mu isi. Ego, nta gutinza umutima ku byo muri isi, cyangwa nta kujyana umutima ku byo muri iyi si, kuko siho nyirizina umwuka w'Imana uraza kutuyobora. Yego, niho kandi no mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo ibice 6 ku murongo wa 19 kugera kuri 21, ariho n'ubundi habigaragaza impamvu God's people ubwoko bw'Imana duhoza umutima ku by'iwacu mu ijuru buri gihe buri hantu kuri buri gikorwa.
iyi n'indi mpamvu haravuga muri Matayo ibice 6:19 kugera kuri 21 harasobanura iyo mpamvu, haragira hati nimukibikire ubutunzi mu isi aho inyenzi n'ingese ziburya kandi abajura bacukura bakabwiba, ahubwo mwibikire ubutunzi mu ijuru aho inyenzi n'ingese zitaburya n'abajura ntibacukure ngo babwibe, kuko aho ubutunzi bwawe buri ariho n'umutima wawe uzaba. Hano iri jambo ubu butumwa Matayo yatumenyesheje nyirizina ayobowe n'umwuka w'Imana, nawe arerekana yuko aho ubutunzi bw'umuntu buri niho umutima we uratinda cyane, niho umutima we urahora. Niho uraza gusanga rero niho uraza gusanga ubwoko bw'Imana buri gihe buri hantu kuri buri gikorwa duhoza umutima ku by'iwacu mu ijuru. Kubera iki? Nuko nyirizina ariho ubutunzi bwacu buri, kuko twamaze kwibaruza cyangwa twamaze kuba abakandida bo kuba mu bwami tubiheshejwe no kwizera Yesu Kristo nk'umucunguzi wacu. Icyo gihe duhita dutangirwa kubarwa kandi tuba dufasheyo kuzaba abazabayo, kuba abazaba mu bwami bwayo. Rero kuba bamaze kuba uzabayo hanyuma y'uyu mubumbe wo mu isi ubihejwe no kwizera Kristo Yesu umucunguzi wawe, icyo gihe kuko ubutunzi bwawe bw'igiciro ariho buri, icyo ukora cyose n'ubundi kibarurirwa aho ngaho mu bwami, niho duhoza imitima yacu. Iri jambo ry'Imana naryo riraza riri mu bishimangira yuko ariho duhoza imitima yacu, nk'uko ijambo uhereye haruguru ryabivuze ngo nimukibikire ubutunzi mu isi. Umuntu utari bubashe kubitsa ubutunzi mu isi ni uyu nguyu wamaze kwizera Yesu Kristo nk'umucunguzi we, akaba abaye umuragwa w'ijuru, akaba ahawe ubugingo buhoraho, akaba abaye uzimukira mu bwami bwo mu ijuru hanyuma yo kuva muri uyu mubumbe w'isi. Ijambo ry'Imana ryerekanye ngo nimukibikire ubutunzi mu isi aho inyenzi n'ingese ziburya kandi abajura bacukura bakabwiba, ahubwo mwibikire ubutunzi mu ijuru aho inyenzi n'ingese zitaburya n'abajura ntibacukure ngo babwibe. Yego, ngiyo indi mpamvu mu bwoko bw'Imana nka God's people, buri gihe buri hantu kuri buri gikorwa duhoza umutima ku by'iwacu mu ijuru nyirizina. Niho rero uraza gusanga nyirizina igisobanuro cy'impamvu. Niyo mpamvu ikintu umuntu aharira igihe kirekire mu buzima bwe agatanga kandi agatanga imbaraga n'ubutunzi ku bw'intego y'icyo kintu, icyo kintu niyo mana ye, cyangwa icyo kintu cyo kiraza guhishura imana ye nyirizina, cyane icyo kiraza kwerekana cyangwa gusobanura imana ye nyirizina, icyo kiraza gusobanura imana yawe. Ahantu utinze umutima wawe, ahantu uhora niho haraza gusobanura imana yawe nyirizina. Ndabashimiye God's people, mudahwema kubana natwe. Uri mushyashya kuri uyu murongo, kora subscribe kugira ngo tujye duhura ku bindi biganiro, hatagira ikiganiro kizagucika. Buri munsi twiga Bibiliya kuri uyu murongo wa Irera TV1. Icyo udasobanukiwe wakwandika muri comment n'ubundi tugafatikanya ugahabwa ibisobanuro ku buryo bwimbitse, tureba n'icyo Imana yabivuzeho mu byanditswe mu gitabo cya Bibiliya, dore ko kuri Irera TV1 twifashishije igitabo cya Bibiliya kugira ngo tumenye ibyo tugomba gukora nyirizina. Ndabashimiye, amahoro y'Imana n'ubuntu bw'Imana bigwire muri mwe, mubiheshejwe no kumenya Imana na Kristo Yesu umucunguzi wacu. Murakoze cyane.